Umugabo wanjye baramuzi. Bamuzi nk'ipede, ni Kayusi. Ni Kayusi. Yego. None se Kayusi, wenda ni ayahe makuru waba uje gushyikiriza abadukurikiranye? Ya, yari afite ubukwe muri ino minsi. None nsigaye mbona bameze nk'abamuroze. Afitanye ubukwe nawe? Oya. Susiko se yari ipede, njye nari mufashe gutyo, twe twaranimutse. None se ubwo ngubwo mwaryamana nk'ipede? Oya. Si ni ukuvuga ngo biriya bintu by'amapede arabikunda, kandi ntabwo namubuza kubikora. Nawe ukemera kubana n'ipede se? Kubera iki se? Urukundo si urwa mbere? Urukundo ni urwa mbere, urukundo ni urwa mbere. None se ubwo ngubwo mumaze kubana, hama bimwe biragenda gute? Imibanire ari myiza canke niwe mwari mufitanye ubukwe cyane? Oya, ntabwo ari njyewe. Njye nabyumvaga gutya ku makuru. Numvaga afitanye ubukwe n'uwo bita Sadonda. Ariko sha, nawe ndagira ngo ugende wihere amaso ibintu biri kumubaho. Sha, simbizi pe, simbizi. Baramuroze, yirirwa muri rigori, akarara muri rigori. Dore ndateka nkamuzanira ibiryo, akarira muri rigori, nabwo akantu kagura. Sinzi ikibazo. Nagira ngo wenda byibuze namwe mubirebe. Niko iki bintu nyene nicyo najyaga no kubaza, niko kibizanye ku itangazamakuru? Ya, ikintu mbizaniyeho ni ukugira ngo menyeshe ababikoze bose, kuko ibyo ari byo byose ni bariya birirwana. Kandi igitumye mbizana ku itangazamakuru, njyewe ngiye gukora akantu ku buryo ewana nuzajya ugatekereza, umutwe uzajya uhita ukurya ari we wagakoze. Vugisha ukuri. Cyane, niko kuri gwari. Okay, muno mwanya urampamagaye, nanjye ndakwitabye, turaganira, tubaje kuganira, babashe kumbwira n'icyo wanganirije. Ni nk'icyo kintu wumva jewe nagufasha? Ya, ndagira ngo ugende ubibereke, ubirebe. Byonyine kubyereka ntuzenya. Berekane. Uzi ko yabikoze uwo ari we wese, aho yicaye, aba ari umugore, aba ari umugabo, aba ari umusore, si aba ari n'umukobwa, uwabikoze uwo ari we wese, ewa niba ari n'umugore, ewa nzashora icyitwa ipinda ku buryo azajya atekereza akantu nakoze, nyababyeyi yiwe igatigita inda ibyara. So none ntabwo biba byoroshe. Wewe bamwe ngo ni hafi, kumbe turagenda ibirometero nk'ibi ngibi. Niyo mpamvu nabwiye ati niyo mpamvu twagumye duhaye ati nkagukoreraho kamera, ni hano hafi vuba twaka. Sha, ubwo ngubwo twakomeza tukanyaruka kugira ngo wenda none se niko kitamuzaniye n'ibiryo? Oya, ntabwo yabirya se. Oya, sinzi, nanjye ndabitereka akaza. Ubwo ngubwo nyene jewe nta makuru mba afise, ntibiba byo turazamukira ese hano hantu? Wamwumvisha, uri kumva n'ibicupa ko aba ari kubikoma. Eh? Uri kumva, umva ibicupa ukuntu aba abikubita. Uyu niwe? Niwe. Cameraman, uradufasha tujyane kugira ngo tubashe kumenya buri kintu cyose, amakuru ukuntu ameze. Wamwumvisha, ngaho mvanye mu ukuntu umugabo wanjye bameze. Munyumvire kweri. Ese hano ntabwo bikunda kavayo? Narabyanga, ntago avayo, ntago. Ese ubwo wanambeshe ko mbona ari umupfumu ahubwo? Umupfumu wa hehe? Ari umupfumu usanzwe utamuzi? Eh? N'ubu baramuroze. Wapi, ntabwo ari ukumuroga mwana, bariko ni utuntu twe aho bariko arikorera. bapfumira hariya. Eh? Bapfumiramo hariya. Eh? Dore. Sha, ntabwo chéri waje tugataha, chéri ntabwo yanyumva, arakomeza ahondi. Uradufasha kumwerekana. Ese niko, ese waba ufise amakuru y'abantu bamuroze? Yego, njye ndabazi, ndabazi. None se ukimara kumenya ayo makuru, we nicyo kintu cy'ibanze wakoze? Ikintu cy'ibanze nakoze cya mbere na mbere ni ukuza ahangaha nkabibereka kugira ngo icyo nzakora cyose kitazabatunga. Kusha mutubesha, mutuhamagara, none se ahera umuntu hasara yambaye, eh? Ngaho ari kubara amafaranga buriya, ngaho umva umupfumu apfumuragura kuriya. Eh? Wowe kuri Jewe mfasha tumwe ntuze. Aragukubitiramo, aragukubitira. Oya, je nta kintu. Aragukubitira. Aragwana se? We, aragukubitiramo. Aragwana. Rero ngewe uri kubona mba ntatinya. Ngaho rero mubwire aze nimba kumva. Nanjye ntabwo bari gushaka None se turamukura kunyumva. haya, aravayo gute? Chéri, chéri, ngaho jyamo turebe ko basi umukuramo. Yo. Mwego mu Nari nakubwiye, nari nakubwiye, nari nabikubwiye, ariko kari buduhe. Ninde muntu babwiye ngo muzemo hano? Eh? Chéri, wajya tugataha. Kayo ni jewe man. Ubufasha. Genda wite chéri bene wanyu, genda chéri. Ni ubufasha. Wandongo yangahe? Ubu ni ubufasha. Wandongo yangahe? Ndashaka kukuvuza. Wandongo yangahe? Ese mwana. Ni ukukuvuza. Umvuze iki se? Wandongo yangahe? Barakuroze chéri, ntabwo uri kumva. Dutangiye weekend. Si umuntu ubona Baramuroze. Ntabwo bamuroze chéri wowe. Baramuroze. Ntabwo bamuroze. Ntubibona? Wapi, nibyo wibwira. Urase era ubwenge, umuntu baroze ntafise ubwenge nk'ubu ngubu. Baramuroze, hanyuma urabona adafite ibicupa. Nese wisi byakora kuva kera. Chéri, umva nawe. Bamuroze avuye ku kodi ndirimbo, si wumva ko ari yakiri kiri mu mutwe wiwe? Kayu. Ngwino. Shitani Kayu, siwe Kayu. Ukazosunika nutakanda kuzimya. Kayu. Ikintu ngewe nakubwira cyo, umuntu uzi ko wakoze ibi ngibi. Kayu. Kayu. Nagutera mu nzozi. Man, ntabwo agwana. Ikibazo ari umusatsi yagwana man. Bazi ko ahubwo wenda bashobora kuba bamwatse ubwenge mbwa. Uri kumbaza iki? Hmm? Uri kumbaza iki? Nyine tuba tuje ko Urashaka Nshaka kumbaza ko dutaha. Nyine ikibazo. Nshaka ko dutaha. Wandongo inka zingahe? Tuza. Nyene wandongo inka zingahe? Izo nakuro. Ariko wandongo inka zingahe? Wandongo inka zingahe nyene? Ese Abakuroze bari. Wandongo inka Niyo mpamvu ndi zingahe? kukubwira ngo nzatanga igishoboka cyose. Murashaka iki? Uzi ko wese yaba yarakoze bino birori Uzi ko mwasize? agomba kubinyoza. None se wabikoze mu gihe kingana iki basi ntuze? Amaze icyumweru ameze gutya. Mutongera kuza mungendaho. Eh, ntabwo bamuroze mwana. Amaze Kandi ubwenge icyumweru. kibufise mwana. Amaze icyumweru ducunga, nagukubita. Sinabikubwiye ko ari bugukubite? Cameraman, uradufasha utwerekere, mubashe mu inama. Mundebere nyine. Njye mpamvu ndi kuvuga ngo amafaranga yose natanga, ayo nzatanga, umva. Oya, wowe Wowe bazajya wowe wagize kubyumva. ubwoba, wowe wagize ubwoba. Nta bwoba burimo. Ni ukuri, ni ubwoba wagize. Bona nta bwoba, umuntu muzima muzima muzima. Umva, mureke kunsakuriza, ndambiye ibyo bintu muri kuvuga aho ngaho. Wowe ushaka iki? Dupfana iki? Nshaka We gutaha. dupfana iki? Njye ntacyo dupfana, njye kuraba. Abanyamakuru, gende mukore. Ese nta muntu yasaze avuga ayo magambo? Nuko abizi nese ukeka ko nta byazi. Nimba muri abanyamakuru, ndi kubona mufite za kamera, mugende. None se ubwo Ntabwo nkeneye ko muza Ngwino. hano gukamera ibintu. Ngwino tujyane kwa muganga. Kwa muganga se turagera Ngwino, ndakora hehe? igishoboka cyose. Ninde Ukora ushaka? Urashaka nde? Ndanabiyamye. Ushaka nde? Ushaka nde ngo mugushyire? Cameraman, none se hariya agiye? Araseseye nyine, aragiye, si ubibona se? Agiye. Cameraman, ngwino, ngwino. Namwe murimo murumva ibyo bintu aho kugira ngo mumufashe. Eh. Murabura kumfasha. Ese tona, ese nagufasha iki cyo? Mumfashe basi. Si ukubyerekana gusa wansebye, none se mbona nakora? Oya, tumuva tumukuremo. Murajya mu ndoge bwa kabiri sha. Eh? Mujya ngo mu ndoge bwa kabiri. Ninde yakuroze se? Ndabizi se, si mwebwe muba mwarasaze? Ariko se ubundi wambwiye ko ndi hano? Hano se uri kubona? Mwarekera muvuga ngo muzandoga, muzandoga, eh? Mwebwe murashaka. Ese Kayu, ubukwe bwagenze gute hubwo ko nabonye muri mu mazi mwe murapanga ubukwe? Waje kugambana se? Eh. Ko bwatwashiwemo n'abahetazi, bugatawamo n'ingegera, ukumva ngo ni za ba marume, ukumva ngo ni za ba papa, ni za ba musaza wawe. Ninde muntu wabatumiye ubundi? Ubukwe bwabaye hagati yanjye n'uriya mugabo. Ninde muntu wazanye intwererano? Hari papa zawe nabonye, hari igikotori nabonye, hari byeri nabonye, nabonye iki? Nyene wenda kugira ngo uve mu rugo ukaza kuba wibereye ngahanye, uhabaye kubera iki? Impamvu se ngiye mpaba yiwira kureba ntagikureba. Impamvu ntagikureba, nimba ushaka amakuru ntabwo uri bugombe kuyabona, ntabwo uri buyabone, sibyo? Ibintu byo guhora mwibaraguzwa ngo kumva se. Ese Kayo, ubu umuntu Urashaka guca ubutinganyi. Niyo mpamvu muri kugenda mwiruka mu bapfumu ahantu hose, mwirukanka mwirukanka, mugira ngo ngiye ngo muze ngo mundongore ku ngufu. Muragenda munshakisha munshakisha. Kwa muganga se, kwa muganga ni kwa so? Ngwino nyine uhite usubira ku Ndakwiyamye. mugabo wawe. Kwa muganga, umugabo wawe yose washingiye nde? Ngwino ujye ku mugabo wawe. Umugabo wanjye se uramuzi ko ari Sohoka dumba? nyine tugende. Umugabo wanjye ari dumba, toka. Nyine genda, ngwino uramusanga. Ndakwiyamye. Eto. Imbere. Ese Kayu. Mbwira, ndakora iki? Mana, Niyo mpamvu nyene ugomba kubisubiza. We ntugire ubwoba kuko Ndabasubiza. umuntu baroze ntabwo Oya, aba ameze nk'uko. ndabasubiza, ndabasubiza. We umuntu baroze ntabwo aba ameze nk'uko. Ni ukuri kw'Imana. Wewe wumve amahoro kandi utuze. Nta gutuza kurimo hano. Eh? Nta gutuza. Basi mugende. Etu, etu, cameraman, baragukubita. Dore ari kwirukanka ku bantu. Cameraman, ibi bintu. Ese Kayo, wareka tukaganira man, jewe katacyo dupfa, wareka tukaganira. Ibyo by'uburozi iri kuvuga ntabwo mbizi, byumvikana. Nimba barandoze, baroze akabuno kanjye, ntabwo baroze akabuno kawe. Kandi Uvuze? nimba bandungora, niba baswera, ni akabuno kanjye, si akabuno kawe. Ibyo byo guhora mwiruka mu bapfumu no mu barozi, ngo muragira ngo umuntu nshingire, ngo abakobwa n'abagore baza banshinja impeje ngo naziteye inda. Nimba ari uriya mugore wagiye kuraguza kugira ngo bikunde ngo mubere umugabo, ntabyo ateze kubona. Nzasarira imihanda, ntabwo nzasarira kwa bene wanyu. Nese urabizi ko wasatse? Urabizi ko wasatse se? Wowe kuri kabwo tubwira ngo oya, ntabwo agwana icyo ntabwo ari umusazi, ahubwo nibyo atekereza nawe. Atekereza si? Nonse urashaka kumenya iki hagati Uri y'ibintu? kubibona baramuroze. Uri gushaka kumenya iki hagati? Jewe ushaka kumenya ngo Bigaragara ko bamuroze. Ubundi si ibirozi bisa gute? Ahubwo je ndabizi se ko yariko arakubeshera ngo barakurotse. Uyu usabizi nkandi umfana iki nawe? Ndabizi se. Icyo twaba dupfana cyose. Nese dupfana iki nyine? Tuza nkujyane kwa Duma. Nawe uragira ngo Oya, se njye nshaka ko uragira ngo mujyana. uzajye uhora unyipfubuza Nakubwira, ah. nk'uko abagabo mwagiye muhura nabo bagiye bagupfubya? Oya. Ese nayo utegekanye iki? Utegekanye iki? Utegekanye iki? Imbere, hoshi, genda, hoshi. Nyine Genda, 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 nta genda, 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 ntabwo ngukeneye. Va imbere, mva mu maso, wakibatsiwe. Genda, gukeneye. Bakumazemo amavangingo, none usigaye uza kuntera iseseme. Ngewe bakubwiye ko ngenda ndongora n'abagabo. Nta kibazo. Ngenda ndongora n'abagabo, singo ndongora n'abagore. Babanze tuze nyine. Bakubwiye ko ngenda Nyine tuzanye ndongora. tugere tuganira buke buke. Ntuza siki toka. Tuza. Genda ubwiye bene wanyu. Se kwi Nese ubu turakora iki? Ngambwira, niyo mpamvu ndi kuvuga ngo ndakora ibishoboka byose bibasubiza ibyabo, kandi uwo Wowe ikintu cya mbere ugomba Oya, ntabwo gutuza. hano ntabwo gutuza guhari. Hano nta gutuza kuri mbese ubu hano umuntu yatuje ngo None se ubwo ngubwo turakora iki? Turakora iki se? Wenda ngwino, fasha telefone nkwereke. Nyene ukumbaza iki nyene? Mu rugo hehe? Mu rugo kwa Kwine, ko Kwine aje ko gushaka, ariko gushaka Kwande? k'uyu mukobwa. Uyu mukobwa se ngenda Rero muzi? tugende kuraba Tuze tugende kuraba tujyane. n'uwo Dumba basi. Odumba Tugende kureba. mwasezeranye se? Yavuye muri Amerika yaje? Yego, yaje. Ari henye? Yaje, ari mu rugo Mwavuye iwanjye. kuri telefone? Ari mu rugo iwanjye. Muri rugo iwawe? Yego. Urajya ugera unyirongoze mu ibanga? Oya, arahari, dore nawe bose. Mfite abo ndongora. Yego, Icyo ushaka barahari. nacyo. Nyene wewe Wowe urafata. Kamerama wadufashije koko, ndebera yatunaniye pe. Wowe wa muginga we, wibaraguza ngo Nase nkuna mwagiye yabandika amenetse. None se niba ibintu birandeba? Reka tubanze tumufashe, reka tubanze tumufashe. Hari unasabye amagi? Eh? Hari unasabye amagi? Kabibareka amandi y'abandi tukandi tukayatora. Ngamwe mwarapfubye, mwabuze abagabo babarongora, mwibaraguzwa ngo batinganya se ibiki? Abatinganya uri kuvuga ni iki? Abatinganya uri kuvuga ni iki? Abatinganya ni iki uri kuvuga? Bani muri kuza muraguza. Nabanje ndongora na Dumba. Ndagufasha ngo ntuza. Dumba naramurongoye, turumvikana. Dekati ndamurongora, turumvikana. Ige ndamurongora. Ndetse n'abandi babasadunda, ndetse ntibagiwe n'abandi. Dukora ubukwe, none mutangiye kubyica. Turumvikana. None muri gushaka imumbaza iki? Muri kumbaza iki? Jesi zo impange na Jihad bose bagiye mubantesha. Kwina ngwa Kwina. Mwana, ihangane mwana. Hamenetse angahe mwana? Reba, ni menshi mama. Yarahiye? Yarahiye. Ihangane yone Kwina we, ngwino mani tubanze turabe amagi yo jebe ya sinasubira kubyitaho. Wamfasha mwana? Rwana mama. Eh? Umva, ihangane. Ihangane pe. N'ubu ko yangana muri ibi bintu. None se njye nakwirukankanya mani jewe? Wirukanse bakwirukankanya. Garukire ngaha. Ayu. Kayo tugende se mwana. Ntabwo ashaka kutwumva. Ntabwo ashaka kutwumva. None ubwo ngo turabigenza gute? Njye nshaka ko duta. Ese nubona n'uwamagi ko yanajye ahubwo. Mwabuze aho mujya? Mwabuze aho mujya? Wapi? Ubundi uzi ndiwe? Ntabwo ndi ntuza, ntabwo ndi kukumenya. Waje kureba umuntu utazi? Wenda jewe no mushiki wawe wanyibagiwe mbwa agenda kuze kuko jewe uyu nguyu aza kumpamagara yaje kunda ndamufasha. Ndinde nimba unzi ndinde. Ese ureba amagi yo ntuza Ndinde. urabona bakurikira. Ndinde uri kumbaza iki bwira mwihorera. Uriya se uriya umwe. Wowe iki mwana? Ibyawe Urabona kiye mumena amagi, njyewe ngenda shaka nimunyishyure n'ibyanjye ngiye nabi. Tukwishyure gute se mwana? Ntabwo ndakubwira. Nshaka ko Jewe ibyamenetsemo byose murabinyishyura. None se mwana, uyu muntu udakomeye mu mutwe uramwishyuza gute? Ikibazo niba yarasaze atwereke icyangombwa cy'uko yaba yarasaze basi. Reka nkubwize Yaba yaragiye n'ibyo. Nimba washutswe tuzakumenagura akabuno, aya magi bayarire ubuntu bayamare. Njyewe ntabwo njya ndongora njyewe. Ntabwo byemewe gucuruza amagi, nta byangombwa ufite ibyangombwa byo gucuruza ahubwo. Se njyewe reka ntabwo njye njye ndongora. Wowe ufite ibyangombwa we bikwemera gucuruza hano mu Ntabwo njye muhanda. ndongora ipete njyewe, ntabwo bivuze ngo niba ncuruza mu muhanda ntabwo bivuze ngo wowe ipete izimene. Wampaye ukabona usenga kamena. Ese urishyuza uno mukobwa ko niwe mugabo niwe mugore wiwe? Ubwo aranyishyura. Wowe ugiye hariya hanya muri gahunda zawe bari duce. Bare kabiri wagiye. Bare kabiri wagiye. Bare kabiri. Bare kabiri wagiye. Bare kabiri wagiye. Fata n'amagi y'abandi ntasubire kumeneka. Kamerama, kuraho kamera je mbanze duce muri kino kibazo kindi. Ndumva nta kindi twasubira kuganira. Sawa sawa, ntuze abantu mudukurikiranye, reka tubanze dukemure bino bibazo. Ntari nagenda gutura nta kamera ihari. Ntabwo nta kamera ihari. Nta magi yewe, nta kibazo. Nta kibazo. Akira nta bitubaza ntuza turavugana bino bintu birangiye. Kamera ntari bikura. Navuga ngo Queen wewe niwishura amafaranga hama ibintu birangire vuba vuba. Ese ari kubesha besha. Mama yakwishuye. Uragira ngo mwishuye ntarebe. Gereka mwishyure. Nta kibazo. Nta kibazo. Uragira ngo uzanshimute ku ngufu. Nimba ari uko abakobwa mwabaye ibibatsi mutakinyara. Mwabuze abantu babarongora. Ceceka nyine nishyure, uri kumvangira, uri kumvangira. Jesu uri kunkanga urantegeka. Mega ntabwo nyobora. Vuba mwana jegira abanyanengere muri gahunda zanje. Ubundi sawa niba wishuye nta kibazo. Tugende tugende nyine. Kose kuri kutari kugenda. Kandi ndi kukugenda. Uwo mugabo uracyandi imideni y'uko ndimo umugabo ari he? Tugende nyine tutaye mukwereke. Se kwini ibintu birarangira ajya. Birarangira reka tutahe. Amasaha 8. Nyine si ukumbaza. Uri kumbaza cyo. Ito. Se kwini Simon. Zarumuse kari kuducika none turabigenza gute mwaka byarama. Kabisa hagarara nyine, hagarara nkwereke. Hagarara. Hagarara mama yisimbishijwe. Kamera maji ibintu sinabigumamwo kabisa. Kuraho iyo ntuze kamera soza ikiganiro. Soza ikiganiro ibintu kune yo kuni cyane ibintu byawe jewe narushe pe byarangiye. Saka. Sawa we komeze gahunda zawe murakoze.